bazaze biteguye ko baje gutsindwa ntibaziteguye ko baje gutsinda cyangwa gutwara igikombe nkubwije ukuri ko ahubwo batwitege nicyo nge natangaza nabwo ati mutwitege ubu aho batatsinze nababwira ngo babe basezeye ubundi rega APR FC yahoze ari ikipe yubashwe kandi itinyitse mu karere k'Iburasirazuba iyi ni APR yacu twakunze kuva kera ayo ni amagambo y'ibyishimo byasabye abafana b'ikipe ya APR FC nyuma yo kubona ko iri kwitwa ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi ndetse na nyuma yo gusubira kuri politiki yo gukinisha abanyamahanga yarimaze imyaka 11 ivuyeho mu mpera z'igice kibanza cya shampiyona y'umwaka ushize nibwo wari chairman w'ikipe Lieutenant General Mubaraka Muganga yatangaje ko ikipe igiye kongera gukinisha abanyamahanga muri Kamena ibi byongeye gushimangirwa n'umuyobozi mushya w'ikipe Lieutenant Colonel Richard Karasira avuga ko igihe kigeze ngo abanyamahanga bugurirwa amarembo muri ikipe yongere kwisubiza icyubahiro yahoranye ku ruhando mpuzamahanga kera kabaye iryavuzwe ryaratashye tariki 7 Nyakanga 2023 ku isaha 5:53 z'ijoro ubwo umurundi Nshimirimana Ismail uzwi nka Picu yatangazwaga nk'umunyamahanga wa mbere APR FC sinyishije ni inkuru yasemuye mu kirere n'abakunzi b'ikipe y'ingabo ndetse n'abaruhago nyarwanda muri rusange abakunzi baruhago n'aba APR FC by'umwihariko bakiriye inkuru na yombi bagaragaza ko bayishimiye bihebuje munyarubuga François uzwi ku izina rya Songa mbere ndetse na Semanyenzi Joseline bari mu bakunzi bakomeye ba APR FC badusangije imba mutima zabo kubijyanye n'uko ikipe yabo yiyubatse nk'uko bivuga ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se no mu bindi bite yatangazamakuru uko bibona niko no mu mitima y'abakunzi ba APR tumeze neza turishimye cyane ndetse binarenze uko yenda abandi babitekereza cyangwa se uko bababyumva twebwe rero nk'abakunzi ba APR ubundi tugendera ku buyobozi bwacu nubu rero twebwe twishimiye izi mpinduka turazishimiye hari abakunzi benshi ba APR baramaze imisi badari ko ubu ngubu birwa bahamagara umunsi kuwundi ya ikipe yakoze ibintu byiza yongeye yadusubije ku kibuga abafana hirya no hino ndetse ntabwo ari mu Rwanda wonyine n'abari hanze baraduhamagara buri kanya no kuvuga ngo ibyishimo ni byinshi nabo rero biteze kubona izo mpinduka biteze kubona ayo maraso mashya ikipe izanye kandi nk'uko ngira ngo mubibona murabona barazana abakinnyi bafite amazina barazana abakinnyi bakinnyi muri ekipe nationale kugeza uyu munsi ngira ngo nta mukinnyi n'umwe twari twazana utari muri ekipe nationale ndetse nabo abanyarwanda bacu barimo nabo muziko bakina mu ekipe z'igihugu ni ukuvuga ngo ni ikipe iri gutegura ejo heza iri gutegura yaba amarushanwa ya hano mu gihugu ndetse n'amarushanwa mpuzamahanga imyitozo nitangira ngira ngo ntago abakunzi ba APR ntago tuzabonana dukwirwa kuko impamvu mbivuga nuko buri umwe wese aravuga ati ni ryari ubu ngubu nziko telefone iri imbere iravibura nziko ari bo bahamagara abaza ni ryari nisangaye ni ryari tuzakwakira abasore ndakubwira ngo abakunzi ba APR bariteguye hari benshi bagiye babirwara bavuga ati APR ni gahunda ya politike y'abanyamahanga rwose ntago tuzavumura aya makipe tubahaye ikaze amarembo arafunguye APR Day ibayeho twabyishimira cyane ariko itanabayo hari n'ibindi byinshi abafana babategura dufite udushya twinshi turimo dutegurwa udushya bazaserukana ku mastade udushya bazereka ikipe ukuntu bazakira abo basore n'udushya dutandukanye nkurarike kugira ngo uzatubona njyewe icyo navuga kuri uyu mukino wa Super Coupe ni umukino umuke bazabona kwa APR none iri ku rundi rwego hari icyo bajya bivuga ngo no kuvundereza mu izamu iba yiteguye izazane n'ibikapu byo kugira ngo ishyiremo ibitego kuko tuzayivundereza tuzayitwara igikombe tuzayitsinda ibitego tuzayirusha umukino tuzayereka amacenga tuzayereka umukino usukuye icyo ngicyo nicyo kintu nababwira bazaze biteguye ko baje gutsindwa ntibaziteguye ko baje gutsinda cyangwa gutwara igikombe ku giti cyanjye narabyakiriye neza cyane kandi ni ukuri ko Imana byaradushimishije rero nkurikije n'abafana bagenzi banjye uko abo duhuriye ku ma groupe ya WhatsApp abo tugenda tuganira umunsi ku wundi ni ikintu cyashimishije abantu cyashimishije abakunzi ba ekipe cyane niteze kubona ikipe ityaye niteze kubona ikipe ityaye hari igihe bon wajyaga guhura na ekipe ukumva ufite ikintu cy'ubwoba ariko mu by'ukuri iyi shampiyona igiye kuryoha kuko turaba tubona ibitandukanye nibyo twajyaga tubona kuko ubu ngubu abafana sa nkaho batangiye gucika intege ubona ari bakeya kuri stade ariko mu by'ukuri ahubwo stade ziraza kutubana ntoya nkurikije uko ngenda numva abantu uko bishimiye iyi politike y'abanyamahanga ku bwanjye numva stade zaba ntoya kuko benshi bazagaruka ku ma stade
hari harabari barahungiye mu mindi ma equipe bavuga ati ewan ubwo umunyamahanga garutse kabisa barabye bari menge urumva equipe ya yabatsindaga ifite umunyarwanda umwana w'umunyarwanda ubu noneho izanye umunyamahanga ibyo turo twitangwa amajigo sibyo nkubwije ukuri ko ahubwo batwitege nicyo nje natangaza nabwiye ati mutwitege ubu aho batatsinze nababwira ngo babe basezeye ubwo ejo bundi bwo baheruka kudutsinda nibaza ko nimba bataranezerewe kazi kabo ahubwo ubu ngubu ngiye kongera gutangira ya myaka ine noneho nyirenze saba gusa bavuga ibi kuko no kumbuga nkoranyambaga higanje ibitekerezo by'abakunzi b'ikipe ndetse bamwe baramya ko umwaka w'imikino utaha ubatindiye uwitwa umunyamugisha kuri Twitter yavuze ko aburaga gato ngo yimukire ku mukeba Rayon Sport haburaga gato nkabo mureyo ariko ubungarutse wese mugire mutwereke n'abamaze iminsi mwitangaza makuru asigaye mushaka umutoza karundura muturyohereza umupira w'u Rwanda APR mu karere ifate intebe y'ubwami ikipe z'abaro buzongereza irye 7-0 Kayonga we yavuze ko agiye kugaruka kuri stade nyuma y'imyaka 7 ngo umutima warabyanze murakoze bayobozi tugarutse kuri stade nari maze imyaka 7 umutima waranze kuhagaruka uwitwa Universe cyangwa se Sansure nawe yagize ati tugarutse ku ikipe yacu twari twarumiwe twarigunze hehe no kongera gusakurizwa n'abakeba uwitwa Nsanze yambuze ku mihanda ya Twitter yavuze ka PFC ikuye kugira intego yo kwegukana CAF Champions League nkuko za arahiriza ibigenza ese hari umukinnyi mwashaka kugura ntaze intego yagakwiye kuba CAF Champions League nka arahire nubwo aba bavuga ibi Rukundo Manase we agaragaza ko ibiri kuba naho bitaniye n'inzozi kuko ngazabyemera biboneye mu kibuga nge n'ubu sindabyemera ko baje kugeza mbiboneye mu kibuga kuko mbakumbuye kubi ndashimira APR yacu dukunda kugeza ubu APR simaze gusinyisha abakinnyi barindwi barimo mu rundi Chimi Imani Ismail Picu umugande Tadio Rwanga umunyarwanda akaba no mu rundi Ndikumana Dani umunya Nigeria Victor Mbaoma umunya Kameruni Apame Asongwe Mbemelo hari kandi n'umunyezamu muri Congo Brazzaville Pavel Nzila ndetse n'umunyarwanda Mugisha Gilbert uzwi ku izina rya Barafinda wongereye imyaka 2.